Yes, ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vili Franka nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe muri aya makuru atari hivumbi aca kuri Rwanda Paparazzi TV. Reka nizere ko muri tayari kugira ngo tujyane muri aya makuru. Uherereye hehe? Niba uri mu gihugu cy'abaturanyi cy'u Rwanda nawe nguhaye ikaze, ishobora kuba uri muri Uganda hazanya Kival cyangwa Mbarara cyangwa muri Kabale na za Kisoro, tujya tubona bakunda kutu ubwira ngo tuba turi kumwe gatanu kuri gatanu. Nizere ko muri tayari. Abari mu ntara z'u Rwanda mwese murabizi za Rusizi ndetse na za Gisenyi mudukurikirana, namwe mbahaye ikaze. Reka dusimbuke tujye mu bihugu bindi bitandukanye nka Ethiopia ndetse na Sudani, namwe tubahaye ikaze mwese aho muherereye hose, na South Africa, Cape Town, Durban, Pretoria, aho ngaho hari abantu benshi b'inshuti zacu, namwe tubahaye ikaze. Ndeka twihute tujye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika turebe n'ubuhe mugambi mushyashya bafite. Amerika imaze gutangazwa ko imaze kubona uburyo bwuyoroheye cyane bwo kugira ngo ijye ibasha kohereza imbunda byihuse cyane mu gihugu cya Ukraine, nyuma yaho bamariye kumenya yuko Burusiya bugenda busekura cyangwa bugatwika imbunda bagenda boherereza muri Ukraine. Kugeza ubu ngubu bakaba ari wo mugambi bamaze kubona mushyashya w'uburyo bagiye kujya bashipingamo izi mbunda kugira ngo zibashe kugera muri Ukraine. Ntabwo batinze cyane, bagerageje kubivuga mu magambo makeya niba bayobyaga uburari ntabwo tubize, ariko bemeje ko izi mbunda zose ndetse bitewe n'izo bagiye kujya bohereza kandi ziremereye ari nini, bahisemo kujya bazohereza ziciye mu mazi ndetse bashobora kujya bifashisha amato yo mu nyanja yangaya acubira akazajya acubira kaza agendera hasi mu mazi akazahinguka direct akomo ku cyambu cya Odessa cyangwa ikingiki cya Kherson. Nkuko birimo biravugwa, nkuko babitangaje, bavugaga ko ariho hantu babonye bishobora kuba bifite sécurité ihagije, ndetse bakaba banavuga ko ku ikubitiro ahagana ku wa kabiri cyangwa ku wa gatatu banza baba bamaze kohereza izindi mbunda bari barateganyije guha Ukraine, ndetse harimo imbunda nka za Awezo, ndetse hazaba harimo n'izindi zirasakure zishobora kurasa amakompora mu birometero byinshi 56 cyangwa 60. Amerika ikavuga ko aho bagiye babonera yuko kenshi cyane ibyo bohereza abarusiya bagenda babicunga ndetse bakasa naho banabihere keza, ati ku buryo biva byavaga Poland cyangwa se byaba byanavuye biriyemo muri Kiev, bakaba bari kubitrackinga bigatuma kenshi cyane babirasa bitaranagera naho bigiye. Ati byanze bikunze ntabwo mu Rusiya azadushobora, ati si wagira ubwenge wenyine. Iyi ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aba general bari barimo babitangaza aho muri Pentagone bavuga yuko Rusiya butazigera bo bashobora, kandi byanze bikunze imbunda zobohereza zigomba kujya zigera muri Ukraine ziri safe. Ibi ngibi nabyo kuba gusa no kwihamagara, ntabwo tujya dupfa kumva baba bivuga, ariko kenshi hari igihe babivuga uko babivuze ntibibagendekere nkuko baba biteguye. Kenshi cyane no mu Rusi wa Murusi abari ku maso, kandi nibi baba bavuga yuko babonye uburyo babivuga, kandi no mu Rusi nawe arimo arabakurikirana gatanu kuri gatanu abumva imigambi bafite n'uburyo bagomba kujya boherezamo ibi bikoresho. Wakwibaza uti se Uburusiya bwo nta mato aba acubira hasi bwaba bufite? Ibi nabyo ni ibindi ushobora kwibaza, nanjye nk'ibyo ndi kwibaza, ariko reka dutega amaso aka gakino turebe ukuntu kagenda. Leta Zunze Ubumwe za Amerika nanone yavugaga yuko nyuma yaho hari ibihugu byagiye bivugwaho kuba binashimuta ibikoresho, ndetse ngo ibingibi bizanaca babandi twababwiye bafite amasoko ya black market kuba bishobora kuza nta hantu bahuriye nabyo bikava mu mazi bihita bihingukira mu maboko y'abanya-Ukraine. Ati ibyo bizakunda nta guhererekanya kundi. Ati biragoye kuba ushobora kuyobya ikintu cyaciye mu mazi, atari ko kenshi n'ubu bujura bwabagaho bwo kuba batwara ibirwanisho aho bitagenewe
byabaga kubera yuko habaga habayemo abantu bikoreye ndetse rimwe na rimwe akabamo no kudirenga. Ibi rero bikaba byafatiwe icyemezo ndetse bikaba Amerika aribyo yavuze ngo nibyo bifite security ihamye kuruta ubundi buryo bakoreshaga bohereza imbunda muri Ukraine. Rero ibingibi Ukraine nayo yabisamiye hejuru ndetse iranabishima cyane, ariko nanone ikaba yabishizeho yihari ikibazo yibajije aho Minisiteri y'ingabo bibazaga mu biganiro bagiranye barimo bavuga bati ese ku mupaka ese ku cyambu cya Odessa ubu ngubu gisigaye cyaremerewe ko kigomba kuba kiva hamato yohereza ibyo kurya mu Burayi bivuye muri Ukraine. Ati se ubundi umurusiya naramukamenya ko hari amato azana ibintu abiturukije azana imbunda ziturukije muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika agahingukira kuri Odessa, urate kiriza yuko mu Rusiya ashobora kutazarasa yamato azayarasa ndetse nayajyanaga ibiryo mu Burayi amasezerano ashobora guhagarara. Ibi nibyo bari barimo bonyine barimo baganira babyibaza mbega babihererekanyaho ibitekerezo, ariko kandi yenda wasanga Amerika ifite plan B y'uburyo yabiteguye. Gusa wa mugani umurusi na biragoye kuba ashobora kuba namara kubimenya ko hari imbunda zizira ku mazi, uyu hano muri Odessa azahita arwana ibishoboka byose kugira ngo communication y'uburyo boherezagamo ibyo kurya cyangwa babyohereza Burayi azahita ashakisha uburyo noneho nibi ngibi nano masezerano yaya zambya. Niko biri kugaragara no mumboni y'umuntu niko byahita bigaragara, kuko iki cyambu cya Odessa mu masezerano kivuga ko ari ikigiye kujya gikoreshwa cyohereza ibiryo hanze mu Burayi, ntabwo ari cyo gukoreshwa gicishwa himbunda. Ndetse no ndahamya no mu masezerano umurusi wa murusi yagiranye na Ukraine bishoboka ko bashobora kuba baravuze yuko igihe icyo ari cyo cyose ubwato babona ubwato bufite imbunda cyangwa ikirwanisho bubizana muri bino bice bya Odessa ko byanze bikunze bashobora guhita basesa ayo masezerano. Rero muri ibyo ngibyo ndumva iyo close ishobora kubirimo, kuko mu Rusi nawe ntabwo ari igicucu ku buryo washobora gucisha imbunda rimwe kabiri gatatu ku cyambu cya Odessa, kandi muzi neza ko nubundi yagiye ahagera amajanja akomeza naharasa mu buryo butunguranye. N'ubu ngubu n'agahinge yahatanze nuko ari aya mato ya Ukraine ajyana ibiryo mu Burayi. Rero ubundi yahageraga amajanja no kuba yenda no kuhafata yabonaga ko byari biri hafi cyane, kuko ni ahantu hegeranye na Kherson byajyaga kuborohera mu gihe bari bagifite Kherson hafi cyane. Rero ayo ni amwe mu makuru Leta Zunze Ubumwe za Amerika yazindutse icisha mu kigo cyabo gikomeye cya Pentagon, bavuga uburyo babonye bworoshye bwo kujya bohereza imbunda mu gihugu cya Ukraine. Ibi ngibi nubwo babikora ndetse banabitegura, umurusi wa murusi we araba ari kubacunga ndetse avuga ati ni mu byohereze nta wamenya wasanga dushobora kuzabigabana cyangwa se tukaba twanabitwika, kuko waba afite ikintu yizeye. N'Uburusiya nta kintu na kimwe bwatangaje kuri iyi nyigo y'Abanyamerika y'uburyo bagiye kujya boherezamo imbunda mu gihugu cya Ukraine. Bigize nk'abatabyumvise kandi ubwo barimo baratekereza plan B nabo ukuntu bagomba kuzajya bazimenagura byihuse cyane, ku buryo ntakabuza ntabwo wavuga yuko ibi bazabikora inshuro ebyiri. Umurusi agomba kuzaba yakoze plan B y'ukuntu agomba guhita yivuna umwanzi ugerageza kuzana imbunda mu gihugu cya Ukraine. Reka twihute tujye mu yandi makuru, jyewe ndahari gatanu kuri gatanu, ntujye kure.